Hano uyu niwe mukwe wambwiraga, uyu niwe sheri wawe wifuza ko mubana. Ye muhuna ko wa mukwe we, iwanyu ni hehe? Hari hakurya kuri kariya gasozi. Yewe, ni kuri kariya gasozi koko. Weya nukureba arabona uri umunyagasozi. Sumbirigi urayizi? Sumbirigi? Ya hene bita gasumbirigi, ndayizi. Ubaye utazi Sumbirigi wakwirebaho ukigereranya. Umushushwe urawuzi? Umushushwe? Oya, ntabwo nguzi. N'umuhirimbiri ntawuzi? Nakuze. Ntabwo Mama. nguzi. Warekeye aho ngaho koko. Anita, nagutumye umukwe wo kubahisha umuryango, ntabwo nigeze gutuma imihirimbiri ku buryo nzanira ikintu burasa uriya navuga ko ari igiki mu bintu, burasa natumira abantu ahubwo. Ariko nuriya arankunda. None se ushaka nzazane umukwe tuzashakana akajya arara nkubita ntanampahe? Ntabwo umuntu bamukubita ngo apfe. Aho kugira ngo ngire umukwe umeze kuriya, washaka umukwe nanjye najya mvuga mu bandi nkumva ndisanzuye, niyo yajya guhisha ebyiri ariko icyubahiro cyanjye kigahoraho. Hano twaganira ibintu byinshi, ariko wambwiye ko hari abashyitsi, ntabwo wansobanuriye abo bashyitsi ni abashyitsi bameze bate? Abo bashyitsi ni umukunzi wanjye. Umukunzi wawe? Wabonye umukunzi? Naramubonye. Akomoka mu mbyeyi? Nyine urebye nta kintu batwaye. Nta kintu watwaye. Sha, aho ni sawa, ngira ngo urabizi umuryango wacu. Ariko nawe mama urakabya. Ntabwo ari ibyo gukabya. Baratuye cyangwa ni inzererezi? Mama, ariko nawe, baratuye. Baratuye. Sha, mfite amatsiko pe, kuko hari igihe gishize ntegereje umukwe, ariko Imana ishimwe ko birimo bigenda neza. Mama, ni umusore mwiza. Yego. Mwiza cyane. Uwo niwo nari Nawe ntegereje. numubona urahita umukunda. Yego, aho ni sawa. Nizere ko mutagomba kunkoza isoni. Oya, ntabwo twagukoza isoni. Yego, ahubwo se araza ryari? Mu kanya tuvuganye ambwira ko ari hafi, ariko mu kanya arabaje. Urabizi nkunda kugira gahunda nyinshi, kandi umwanya ntegereje kubera ko wambujije kugenda. Oya, nawe nabimubwiye. Reka dukomeze dutegereze. Hari ibintu biba mu ndoto zanjye, hariho ibintu nifuza ko bigomba kuzambaho. Ibyo ni ibiki se, mama? Ni ibijyanye n'umukwe. Umukwe mutegereje igihe kinini, ni ukuvuga ngo ababyeyi twakoreye ubukwe rimwe. Baburetse gatoya, ndumva hari umuntu umuhamagaye. Reba ari we, reka mwitabe. Ngaho mwitabe. Allo, chéri. Chéri, wameze neza ko nahageze? Ni karibu, ukingura ntabwo hakinze. Nkingure, okay. Sawa. Niwe? Niwe, arahageze. Yego, ni byiza, ni karibu. Ese mama, buriya abaye atari uwo mu bakire byagenda bite? Nawe urabizi, nta kintu na gito twavugana. Kubera iki se mama? Kuhubaka urukundo, hubaka ubukire? Hubaka amafaranga. Oya, ariko se mama, ujya umenya ko yaje? Ni karibu. N'uyu se? Iyi ni we chéri wanjye. Muraho. Gusa oh, chéri. Uraho neza, chou. Oh. Wari umeze uteze? Nishimiye ko mumpaye karibu. Urakoze. Chéri. Hano uyu niwe mukwe wambwiraga, uyu niwe chéri wawe wifuza ko mubana. Ye muhuna ko wa mukwe we, iwanyu ni hehe? Hari hakurya kuri kariya gasozi. Yewe, ni kuri kariya gasozi koko. Aho ubivuze ukuri. Hakurya ubona ko ari heza cyane, hameze neza. Weya nukureba arabona uri umunyagasozi. Papa wakora iki? Oh, papa wanjye ni umukorodoniye. Umudozi w'inkweto. Yeah. Cyokora byo ndumva uzi no kubivuga neza. Yego. Nyoka akora iki? Mama wanjye ni umuhinzi, akaba n'umworozi. Ahinga za nyakabyizi cyane zatugabane. Oya, turahinga, twebwe duhinga mu masambu yacu, duhinga ibyacu, ntabwo tujya guhingira abantu. Ibyo bya nyakabyizi ibyo ngibyo ntabwo tubizi. Iwacu turabakungu. Ntabwo mubizi. Sumbirigi. Sumbirigi urayizi? Sumbirigi. Ya hene bitaga sumbirigi. Ndayizi. Ubaye utazi sumbirigi wakwirebaho ukigereranya. Umushushwe urawuzi? Umushushwe. Oya, ntabwo nguzi. N'umuhirimbiri ntawuzi? Akuze Ntabwo mama nguzi. warekeye aho ngaho koko. Anita, nagutumye umukwe wo kubahisha umuryango, ntabwo nigeze gutuma imihirimbiri. Ese ubu ni umuhirimbiri mama? Witegereje urabona ari iki? Iryo kote wambaye warikuye he? Iri ni inshuti yanjye yari intije, ariko nta kibazo kabisa. Anita, wumvishe? Numvise mama. Umva! Numva nta kibazo kigira. None ahangaha haguruka, haguruka mumvire ahangaha, haguruka ujyane urwavumba rwawe. Ntabwo wumva? Umva, haguruka nawe. Genze gute? Oya, buretse. Mama wabanza ukatumva. Iki? Buretse kurwana, buretse kurwana. None se bigenze gute? Reba byonyine, inkweto ntijyanye n'ipantaro, ikote naryo ngo ni iryo yatiye. Ariko ibi ngibi Urumva ushaka kuzajya ujya gutira imyenda yo kwambara? Nababwiye ngo mumvire ahangaha. Ibintu ni ibishakwa, ibintu abantu barabishaka. Uyu ni mama wawe cyangwa ntabwo ari mama wawe? Mama wanjye. Gusa ugasuzugura cyane kuko ni ukubera iki? Wabyumvisha uburyo atagira n'indangagaciro? Njyewe ndasuzugura. Witegereje urabona uyu mukwe ajyanye natwe koko? Ariko Mana nyagasani, Mana nyagasani, ndumva puresha izamutse. Anita, ubundi oya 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 oya, sinshaka no kumva wongera uvuga, nta soni. Byagenze gute? Urabo. Ariko rekura, Neza nta soni. habaye iki? Umva nyine ukuntu byagenze. Uribuka ko mukuru wawe yatubwiye ko ngo dufite ngo umushyitsi, yavuze yuko ngo ari munzanire umukwe. Igire hirya gake, igire hirya mo gake cyane, itarure. Kubera iki? Kubera se? Byonyine reba umukwe ngo yanzaniye, ngo se ngo Mama, bitwaye iki kuba yazanye uyu nguyu? Nawe ugatinyuka. Ariko ndi kubona njye nta kintu abaye. Nakubwiye ngo vuga umurekuye. Urabona ko Uyu ni umuhirimbiri. Mama, nta Gasiya. kibazo, wivuga. Ingegera. Umva, mbabarira muva aha ngaha niba kandi nawe Kubera iki se? niba wumva nawe. Nese mama, kuba ari umukene uri kubona ari Nakubwiye ngo sinkeneye kumugirayo. Sheri, uyu nguyu none kutabimbwiye Ubundi mbere, ani ugira ubwenge. Ese mama, nta nubwo basi wakiyubaha umunsi umwe? Oya, ngenda niyubaha ariko. Umunsi umwe basi. Nta n'ikibazo mfite. Asanzwe Uri agira amahane noneho. kumutuka, ntabwo muziranye, ni ubwa mbere aje hano. Ni ubwa mbere. Uri kumutuka. Ubu koko aba bana nzabagire gute? Ani, wumva ikinyarwanda? Mama, nawe gabanya gabanya. Anike. Uyu mukobwa ndamukunda. Turifuza kubana. Waduha umugisha w'ababyeyi. Rega. Murabona ameze gute? Ibintu nta- Ndareba cyangwa nta ndahumirije? kibazo. Urareba. Ubu ndimo ndareba. Urimo urareba. Ani, urabona ndeba? Data, mbumbura amaso ntababona hano, nicyo cyonyine nkeneye. Ariko mama, ushatse wacisha make kuko ntabwo muziranye. Sheri, tubigenze gute? Iyo ubimbwira mbere y'igihe cyose sinzi hano. Ani, va hano nkubwire. Nawe ntabwo Ngwino hano nkubwire. Wagomba kubimbwira tugahurira. Vayo hano nkubwire. Ntumubite. Nta kintu ngutwara. Okay. Uzi ko twagomba guhura no mu kabari, sinze muri uru rugo umuntu n'umukwe. Umva. Yarankuyemo urutoki. Umva Anike, guma hano ndakwinginze, donyura ahangaha, umvira ahangaha kandi ntuzagaruke n'undi munsi. Ako se mama. Nakubwiye ngo mvira ahangaha, nyura ahangaha, inzira yakuzanye ngiyi. Ariko uyu mukobwa ndamukunda, ndamusiga se? Uyu mukobwa si uwawe. Wanyemerera ukanyura ahangaha ukagenda? Mama, basi waciriye. Anike. Genda. Ndakubaha urabizi, ariko basi mbabarira. Byihorere. Wigeze ubona aho umuntu ahinduka intare? Uragenda ntugenda? Nkuririra ishyano ahangaha mu rugo, nkurira ishyano hano mu rugo. Mama, ubu se uragira ngo nzahere ku ishyiga koko mama? Mbabarira, va ahangaha. Ariko kuki mukunda abakire kurenza abakene? Eh. Nkayo akantu bose bangana. Nyura ahangaha. Mubyeyi, ndagiye. Genda nyine, genda, urakagenda bukwirireho, genda nyura ahangaha. Uzicuza. Kanigendere. Gumana abakobwa. Urakama amatwi amahiri, mumva imbere, mumva imbere. Reba niba n'ubu uri gukora basi. Umva. Ahubwo se mama Ntabwo njya nkunda abantu batumva. Anika, nawe niwe ishinga mukuru wawe, ndaza kukwereka, nta soni. Mama, urajya nzahera kwishyiga. Nubura ubwenge uzariheraho, nta soni. Ani, mbwiza ukuri, kiriya ni igiki koko? Icara hariya mbabwire. Ibi byose ni ukubera pressure mwebwe ubwanyu muba munteye. Ndagira ngo ukuruguture amatwi wumve. Umukwe nkeneye ni umukwe wize, ufite iwabo w'abakire, abaherwa bo bita abameneke, imodoka, bafite amafamu. Naho ziriya mbeba ntazo nkeneye. Nagenda ajya asange ifuku zene wazo, nta soni. Nawe yarize, usibye ko atararangiza, ariko tugezeyo nawe yabasha kwiga agakomeza. Ariko aka ni akumiro, ubwo ugiye no kurira. Ani, wumvishe umukwe nkeneye? Uzibeshye uzakora ibyo mukuru wawe arimo akora. Ariko mama, ntabwo uriya muntu wari umwe. Basi bari gutegereza mukaganira. Nta byo gutegereza, nta byo gutegereza. Twe dukora vuba cyane, ibyacu ni vuba vuba. Agatsinda ararize. Ibi byose se si wowe ubikoze? Ariko mama, ubona wowe utarenganije. Urakama amatwi amahiri, icyo ukoze ni ukumbihiriza umunsi gusa. Erega ararira. Kumva nk'abana. Ubwo se urimo urarira Zahabu? Ibyo nta kintu bivuze kuri njyewe. Yabwira umwana Oya. koko. None se uragira ngo nzahere hano mu rugo? Uzi n'ikindi? Aho kugira ngo usange uriya musore mbonye ahangaha, wahera ahangaha. Ubwo nyine nibyo waba uhisemo. Ese wabuze abantu bagukunda bazima bafite gahunda, ku buryo unzanira ikintu buriya se uriya navuga ko ari igiki mu bintu? Buriya se natumira abantu ahubwo? Ariko nuriya arankunda. None se ushaka nzazana umukwe tuzashakana akajya arara nkubita ntanampahe? Ntabwo umuntu bamukubita ngo apfe. Aho kugira ngo ngire umukwe umeze kuriya, washaka umukwe nanjye najya mvuga mu bandi nkumva ndisanzuye, niyo yajya guha inshyi ebyiri, ariko icyubahiro cyanjye kigahoraho. Wanyumvise? Nakubwiye ngo ntabwo ari zahabu urimo urarira. Ushatse watuza ugaceceka, ahubwo ukagenda ugashyira ubwenge ku gihe. Ariko mama, ntabwo ngewe nabyemera. Ntabwo wabyemera? Anita, agaruka hano. Ibi byose ni wowe. Ngo ndabiki? Njyewe nta bwoba ngira. Se basi ukuntu umwana Nta n'umutima ndwaye. bajya birirwa bamukubita, ariko ubu n'amafaranga. Ahubwo nawe urebereho. Karame. Urugendo rwa musaza wanjye noneho rwagenze rute? Sha mwana wa, simbizi, sinzi ukuntu urwo rugendo rwo rumeze, ariko mwana wa, inkundo z'iki gihe rero zisigaye zigurumana nk'amashara. Sha. Uzi ko zisigaye zigurumana nk'amashara? Umuhungu wanjye aho kugira ngo abanze azamure ikivi, yazindukiye hehe? Yazindukiye ngo mu kurambagiza aha. Ariko se ubu byamuhiriye ra? Araza aratubwira ko ntacyo mumpisha, mbizi. Uriya uriya mukobwa, mana yanjye mama, numvishe ngo arara mu kabari, yatweretse ku mafoto mama, modoka amucyura buri joro, bizavamo ha? Mana, Ariko mwana, mbese ubwo ibyo ntibyaba ari urubwo ubwo ngubwo? Yego, ko mana yanjye, n'ejo bundi abashuti banjye twari tuvuye kwigana nimugoroba, niwe wambwiye ati twabonye wa mushuti wawe wa musaza wirirwa upositinga imodoka imukiye afite n'amacupa. Nose ubwo baramubeshyera? Ariko iyo urebye uriya mukobwa, iyo yamutweretse ku mafoto, uba ubona atanywa inzoga mama. Niba mukunda nasubizaho iki? Njye ntabwo nzabangamira abana Mama, reka bakundana. nkubwire, reba inzira ya musaza wanjye ahantu igeze. Ndayibona. Nari haza n'umukobwa nkabona ntabwo bishoboka, bizambabaza. None se ni wowe uzamurambagiza mwana wa, cyangwa Rero niwe kumurambagiza uzirambagiriza? ntabwo ari ikibazo mama. Byakazanye umuntu bazaze bafatanya gukora, bakiteza imbere, bakamera nk'uko daddy nawe mwabikoraga, sibyo? Buriya rero mwana wanjye, bajya bavuga ngo ushaka uko nyina yashatse ngo amara amazu. Wanyumvisha ukuntu uwo mugani ngusi uciriye? Ntawumva. Ushaka uko nyina yashatse amara amazu, wanyumvishije? Nabyumvise. Bapfa kuba bakundana, ahari urukundo hazava byose. Gusa azarinde, azirinde. Oya. Nawe uriya mukobwa akunda ari umusinzi we, tugiye tunakubitana ndi kuva ku ishuri, agwa n'amacupa mu muhanda, ingutiya yazishyize mu birere. Ubwo se ko ushaka umugeni mwiza arebera kuri nyina, ubwo niba nyina ameze kuriya, umukobwa bakaba batangiye kumutana mu mamodoka, ubwo urumva nyina we atari akaga? Umukobwa noneho azaza amutwika, si ngaha hondira uzaba ubireba. Mana ishobora byose, Imana ntizampangike we. Mwana wanjye naramwirereye. Buriya rero papa wanyu nkunda ukuntu yicisha bugufi. Ejo bundi yaragiye ajya muri Afurika y'Epfo, azana imashini zikora inkweto, azana impu zivamo imikandara, azana iki, ibintu byose. Nubwo papa wanyu ari korodoniye, ariko buriya mfatiye runini mwana wa. Abatabizi rero bashobora kumva basuzugura umwana we, ibyo nibyo ntashaka. Reka tumutegereze twumve ibyo inkuru azana. Mama naribi, reka nuriya mukobwa w'umusinzi uzarebe. Wa mwana uraba utari kwica ubukwe bwa musaza wawe. Ibaze ko wa mugabo wanjye atarubaka, wa musheri wanjye. Ntabwo ari yubaka. Ntabwo arubaka. Kubaka ntabwo ari ngombwa, icy'ingenzi ni urukundo. Uri umukobwa nigishije akazi, utekereza neza ndabizi, ufite inama nziza, ujya utugira inama, ujya utanga igitekerezo, uzafata ubwenge bwawe n'ubwe hazavamo byose. Mupfa kuba mukundana. Ahubwo se mama, karame. Uzi ko ari buze kunsura ikigoroba? None mwana wawe wamwiteguye se? Ndamwitegura siri. Ntabyo mwiteguramo. Kubera iki se mwana wa? Si fanta se sinjye kwenda kwanuze kwa kazungu ara hepfo. Kutagiye se kwisiga ngo wikube nkuko njye mbona babikora. Wa muhungu twakundanaga uramwibuka? Ndamwibuka. Twapfuye kambwira kwisiga make up oya. Imana yamaye umubiri wumaye, ntago nzajya kongeraho ibindi biru. None se mwana wa make up ni iki? Biriya bintu abakobwa bihomeka. Byibiki se kandi? Bihomeka ku munwa ugasanga iratukura, ugasanga mu maso bishyizemo ibintu. Twagiye mu bukwe bwo kwa Louise ejo bundi. Tugiye kwambara baduhomeka ibintu. Iyo izuba rije biramanuka bigatemba, ntabwo njye nabyisiga. Ni ibiki? Ibintu by'abayisiga ku munwa no mu maso. Uranteye kera nkiri umukobwa ko najyaga nisiga amavuta y'igikotoro bitaga marayika, urayazi? Ndayazi. Urayazi mwana wa, ko ari aya kera? Ndayazi, ese bajya babitubwira mu ishuri. Ayo niyo nisigaga rero, ibyo bya make up by'iki niho musigaye mwaracuramiye ubwenge. Nagera njye nayisiga, mfite sheri wanjye unyemerera na gikotori kuyingurira. Ubwo ni ukuvanga abahungu b'iki gihe basigaye birirwa bariya za make up, ntibamenye ko bimeze. Ajya bijyamo. Mama reka nkubwire. Karame. Mama ibintu bimbayeho nagahumamunwa. Ni ibiki mwana? Ntabwo bishoboka. Ni ibiki? Ego mwana wabuze se ni ibiki? Ego ko. Umuntu arantutse. Arantutse ibintu ambwiye ntabwo bibaho. Ntumbwire ko ari wa mugore w'umusinzi nahoze mvuga. Ni ibiki se mwana wanjye? Yakubitwa n'inkuba ikamurenza impinga. Oya mwana wawe, ntabwo ari uko nakureze, ntabwo nakureze gutukana. Oya ntabwo nakureze gutukana, urabizi neza. Sinakureze kugira ngo uzaneshe agaciro. Bigenze bite? Ako mama, uzi kugira ngo umuntu adusuzugure avuge ngo ndi umukene, ngo ndi uwo kwa kanaka, ngadoda inkweto, ngo ibiki n'ibiki. Wa mukobwa w'umusinzi. Bari babwira. Runo rutugu arukuyemo. Ariko babwira. Mami babwira umwana we kwa korodoniye ngo nasaze. Mama, karame. Nyakukubitwa n'inkuba ikamurenza impinga ikamujugunya hakurya iriya. Umva. Ariko se mwana wa umva rero, umva nkubwire, ntago nigeze nkureresha ibintu by'iki ngo nambaye nabi, reba ukuntu umeze. Nabivuga ngo nayanjye. Umva rero mwana wanjye, reka nkubwire ukuntu bigiye kugenda. Si wanjye, singari iriya nzu yanjye koko. Singira kadasiteri yanjye koko. Wajyagahe mbimubwira ngo ni umusinzi nyina we n'inda yigendera nta ni umusinzi. Ngo ngere nikora inzu yanjye. Isuka mama yamarire no gukuka. Umva rero mwana wanjye, tega amatwi mbabwire. Tega amatwi nkubwire. Clementine, tega amatwi nkubwire. Tega amatwi nawe nkubwire. Tega amatwi umva. Umujinya ureke. Reka nkubwire. Ubundi baca umugani mu Kinyarwanda mwana wanjye rero, ngo ugiye kurambagiza umugeni uhera kuri nyina. Urumva neza? Yego mama. Ni ukuvuga ngo niba nyina ari umuntu ugira amahane w'umusinzi, buri ejo hazaza ariyorobetse. Utaza kuntera umugore nkakwereka. Nabimubwiye umugore nkakwereka. Nabimubwiye kare wajyaga. Ariko nababwiye. Ndebera nk'iki ngiki. Nababwiye ngo nakubwiye ngo urukundo ari rwo rugukoresha ibyo. Reka nkubwire. Uriya mukobwa naramukunze. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo akatarabuze n'amasaka. Uretse akatarabuze n'amasaka. Reka nkubwire. Ngo hari 7,000 bitarapfukamira bayari. Reka nkubwire. Mwana wanjye genda ukuremo iyo myenda uze uzamura ikivi hariya. Hanyuma ubundi tuganire. We tuganire. Mutahe muve muri ibi bintu. Uzanga utwaza isuka mama. Reka umva, reka ngo mushiki wa tugende. Yego ratabura dutahenge no kwitegura umusheri wanjye uraza kumubura. Birahagije. None turagenda mutajyanye n'utwatsi tw'inka. Sinabwahiye kanza tuburunde tubujyane. Ibyo biri mu birunde dore byose. Ndaje mburunde. Murunde buno bwatsi tubushyire. Reka mburunde ariko mwoka byara nk'umuntu ntereye ibisazi umwana we. Antereye ibisazi umwana neza neza. Yumvira ni ukuri. Iyi zubingo gihore. Ngiye kujya gutema urubingo mama tugendere pe. Kaze tugende mwana wanjye hose mwana ntwara gahoro dore ndashaje. Wajyaga Ntwara gahoro. Abakobwa wapi? Wajyaga he? Niba.